Reka tunje tugikazo kureba X large twizera ko uri amahoro kandi nkwibutsa ko turi mu cyumweru cyo kwibuka twibuka Jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 tukaba twibuka ku inshuro ya 28 no kuvuga ngo ni imyaka 28 itambutse twibuka Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 muri Mata no kuvuga ngo ni ibihe bikomeye cyane byabayeho na mateka imyaka 28 myinshi cyane ni imyaka myinshi arabana bavutse muri mwaka ubu ngubu bafite imyaka 28 urumva rero umuntu ufite imyaka ubundi kugira ngo ugereranye wumve imyaka itambutse ureba nk'umuntu ufite imyaka 28 ubu ngubu ukuntu abenshi naba mama benshi n'ababyeyi bafite nabandi bana so urumva ni imyaka myinshi itambutse ariko amateka yo arahari kandi tugomba guhora twibuka kugira ngo uko dutera imbere tujye twibuka aho twavuye kandi twibuka aho tugeze tunateganye ejo heza uyu munsi rero turi kumwe na super manager no muhanzi no mu social media influencer abakumbuga ngo nyambaga kandi uno mwaka cyane twifuje nka X large kugaruka no kuba hanzi abantu benshi batandukanye bugaragara ku mbuga turebe uruhare rwabo n'uruhare rw'urubyiruko cyane mu gukomeza kwamaganira kure ibyabaye mu Rwanda no gukomeza kwibuka amateka no gukomeza kwifuza u Rwanda rwiza buri muntu wese yifuza n'Umunyarwanda wese yifuza tugwaye kazi kuri X large super manager ya nibyo urakoze murakoze X large suje abadukurikiye kandi nkomeje no kwihanganisha abanyarwanda muri rusange kugwa nk'ariko abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe abatutsi mwaka w'1994 nk'uko wari umaze kubivuga nk'uko rero ubikomeje nk'uko ubikomojeho cyane wambwiye uti uyu munsi ndashaka kutuganira ku ruhare rw'abantu bagaragara ku mbuga nkoranyambaga rw'abantu baririmba rw'abakinnyi b'amafilimi mbese muri rusange abatwita ngo ni abantu bakurikirwa n'abantu benshi abastari mu mvugo imenyerewe abastari nibyo rero nk'uko wari ubivuze ni igihe cyiza ko ntitukajye tugaragara cyane mu bindi navuga ko mu bindi biba bi kuko buriya ibundi baravuga ngo iyo umuntu agukundana n'ibyawe byose no kuvuga ngo igihe nakababaro kaje mugomba kuba muri kumwe n'ibyishimo mukaba muri kumwe rero nk'igihe u Rwanda muri rusange tuba twibuka abavandimwe bacu nshuti zacu bene wacu twabuze mu mwaka w'1994 igihe atutsi bicwaga barenga miliyoni no kuvuga ngo muri rusange n'abantu bakurikirwa cyangwa se abasocialists nuko navuga social media influencers n'aba hanzi aba musicians aba threats ababirukanka aba nyine ndavuga muri rusange abantu bakurikirwa n'abantu benshi abakinnyi b'amafilimi nabo bakwiriye gufata iya mbere bakagira uruhare mu kugaragaza ko ibi bintu byabaye kandi bitazasubira bakanigisha nyigisho zijyanye na gahunda y'igihugu kiba cyateguye mu buryo bwo kugira ngo nk'ubu hari siroge ivuga ngo twibuke twiyubaka bakavuga batugomba kwibuka bacu ntibago bazatwibagirwa cyangwa se ntituzabibagirwa tubazatuva mu mitima ariko nta nubwo tugomba guheranwa n'agahinda ngo twumve kuko ubwo twababuze natwe twapfuye nubwo tuduhagaze mbese turindiriye umunsi cyangwa se ntacyo twakwikorera niyo mpamvu leta ivuga ngo tugomba kwibuka bacu tukahora tubaha agaciro ariko tukanibuka twiyubaka tukubaka ubuzima bw'u Rwanda tukubaka amajyambere tukanakora izindi famili kuko hari nk'uwasiga yari umwe wenda yari umukobwa yarashatse bafite abandi bana cyangwa afite famili yamukomotseho hari uwari umusore nawe yarashatse yari ungiye kugarura babandi bari baragiye mbese n'uburyo bwo kugarura icyizere niryo jambo kwiyumvamo ko nubwo ibyabaye biba byabaye ariko umuntu atagomba kuvuga ngo ubuzima bwarangiye ni muri ubwo buryo rero nk'abantu baba bakurikirwa nk'abantu b'abastari ko bamwe bigera mu gihe nk'ibi b'abastari twumva bakina amafilimu baririmba bakora ibiki ntitubabone ngo bavuga ahubwo ukabona akoresheje konseri
ahubwo ukabona ngo ibi nibirangira ngo aranditse ngo mfite konsera ibi nibirangira kandika ngo nzaganiriza abantu kuri Instagram live ibi nibirangira ngo mu byukuri rero nabagaya ariko jewe ndatanga inama ntabwo ari itegeko ni inama kuri leta kandi ni inama n'ubusabe kandi ndumva ko ari inama nziza ubusabe ngiye nkubwange nsaba leta itangira gukora ubukangurambaga mu bastari ibigishe ko ari ngombwa nabo ngo bajye bagira ikintu cyangwa se umusanzu wabo batanga muri iki gihe tuba twibuka muri iki gihe cy'icyunamo kuko none ahangaha abastari n'abantu babakurikirwa noneho rero ni tubabona gusa muri bya birori muri kwa gupostinga muri kwa ku ba mugani wabo ngo no gutwika nubwo burya gutwika nabyo ari ijambo rita sobanutse kuko rifite bisobanuro bibi ni tubabona muri ibyo gusa nta kintu twaba tuzi ngo tugeze mu gihe cyo kwibohora twabanga ngo numunsi kwibora abastari bakagaragara bakagaragara cyane ne bakana cyane bakanagaragara ko biba ari ibintu navuga ngo bibongerera platform mu buryo bwa gistari ariko niba tugeze mu gihe cyo kwibuka tuvuga tutereka twibuke abatutsi bishwe muri mirongo mwaka w'1994 ugakoresha n'izo mbuga cyane ko bavuga ko urakoze cyane bishobotse leta usanga bakoresha izo mbuga urakoze cyane bishobotse leta nayo yatangiza gahunda y'ubukangurambaga yo kwigisha buri mustari wese muri sekita yarimo ari umuhanzi bakajya baza bagatanga ubuhamya nabaha bakanavuga n'ibyigize igihugu kimaze kugeraho bakanavuga n'ibyigize igihugu cyadukoreye nk'abastari kuko none aha kwiyubaka kwa kundi kwibuka twiyubaka twariyubatse na n'ubu turakiyubaka abastari ndetse banafite abavandimwe babo rimwe na rimwe akakubwira ati wenda data yarishe ariko igihugu ntabwo cyabimurenganyirije ngo kivuge ngo wowe so yarishe kibimuzize cyangwa se kimwime uburenganzira cyangwa kimwime opportunite zo kugira ibyo aronka cyangwa abona mu gihugu cye araririmba konseri kaboneka aracuruza ubucuruzi bukaza ahawe rights cyangwa se uburenganzira nk'abandi banyarwanda bose ibyo rero bakwiriye kujya bazana nabo bakabitangira ubuhamya ariko niba biceceka ntago nanone numva ko hari ikintu babakoze mu buryo bwo kubaka igihugu nk'abastari niyo mpamvu rero narisabaga leta ngo itangire ubukangurambaga bwo kwigisha abastari ni igitekerezo ni ubusabe nari nsabye leta so urumva kenshi tugende ku gitekerezo cya super manager nuko gahunda nyinshi zitandukanye za leta kenshi na kenshi tugomba kuba turi hafi urumva tugafatikanya na leta mu guteza imbere igihugu kenshi na kenshi uzasanga ari inshingano zimwe na zimwe si urubyiruko gusa n'abantu mu kazi kandi gatandukanye yaba businessmen yaba bakora akazi gatandukanye usanga hari ibintu bimwe na bimwe bavuga ngo ibi ngibi bireba leta urumva kandi mu byukuri n'umuntu ku giti cye ashobora kuba yabikora akabigira mu ruhare twagiye tubona abantu benshi batandukanye bagiye banashimirwa na leta bagiye bubaka imihanda umuntu agafata initiative akavuga ati ngiye kubaka imihanda ku muhanda kuva hano kugera hano agashimirwa na leta urumva iyo ni initiative nziza hanyuma kandi kubijyanye n'iterambere nk'uko wamaze kubikomozaho igihugu kiragaragara ko cyateye imbere mu myaka 28 imyaka dushobora kuvuga ngo ni myinshi ariko kubijyanye n'iterambere igihugu kimaze kugeramo ni imyaka mikeya cyane nubwo ngo igihugu cyarihuse cyane mu iterambere kuko hari ibihugu byinshi cyane usibye no muri Afurika n'ahandi usanga byibaza uburyo ki u Rwanda rwateye imbere ni ukubera gushyira hamwe gukora na zambaraga urumva ibyo byose ni ibintu biba bikenewe kugira ngo none aho turi ubu ngubu dukomeze dutere imbere cyane so n'uruhare rw'umustari nyarwanda bitewe n'imbuga zakoresha rugomba kugaragara baravuga ngo n'abatifuza ibyiza cyangwa se n'abahora basebye bavuga nabi usanga kenshi nabo bakoresha izo mbuga nibyo bakoresha izo mbuga kandi nta handi wabasubiriza niyo mpamvu bigeze ku ngire ngo bigeze kubwira umukuru w'igihugu bari bamubajije abanyamakuru bagenzi bawe baramubwira bati kuri social media hari abantu basebya igihugu cyacu ati murabibona cyangwa se mwabivugaho ikinya kuba perezida nawe yarabashubije arababwira ati ariko se mwe mubibona ahubwo ko mutabasubiza ko bandika ntibandika namwe mwakwanditse si ukwandika si no kuvuga namwe nimuba ahubwo mwe mwakabaye mwarabikoze rero nange nagira ngo nkubwire ngo waruvuze ikintu cyiza ni social media natwe turazifite ndibaza ku Rwanda ni igihugu cya mbere ubu ngubu ngire ngo technology yakiri hejuru cyane mu buryo mu bintu president cyangwa se gahunda y'igihugu internet kabisa president nkuko yabivuze ati ikoranabuhanga no guhanga udushya ni ibintu byihutisha amajyambere y'igihugu rero ikoranabuhanga turarifite pe rihagije rero nagira ngo mbwire urubyiruko ngo
imbaraga z'igihugu cyane cyane burya n'urubyiruko kandi bihera ubu ngubu urubyiruko bikazavamo ejo bayo mu mama cyangwa bayo mu papa ariko barabiteguye ubu niyo mpamvu rero ducangamuke cyangwa se natwe dushabuke tujye kuri izo mbuga nkoranyambaga dusubiza abo ngabo kuko nkuko wari ubivuze uti abaharabika cyane cyane hanahandi baca kuri izo mbuga nkoranyambaga izo mbuga nkoranyambaga rero good enough natwe turazifite eh rero nicyo wari unavuze nabo bastari nkuko nimaze kubivuga bacangamuke bapostinge batanga ibiganiro kuko none nakuvuga ngo Rwanda rufite abahanzi ukavuga uti reka ndebe nk'abahanzi b'abanyarwanda ukareba nta muntu uratanga ikiganiro avuga ku nta wagiye no gusura urwibutso ntabwo urabyumva kandi ubwejo uzabona ngo ya postinge ngo concert ngo nimuze muri concert yanjye kandi abo ngabo wenda ashobora kuvuga ati reka nje hariya nsobanurira abantu ibyiza igihugu cyangejejeho nakubwiye ngo niba ufite bene wabo abo ngabo baba ari barisha abo ngabo bakoze masakoze bakoze ubwo bwicanyi niyo baba ari bene wabo bahanze cyangwa abo bakinnyi b'amafilimu ariko abo bahanze cyangwa se bakinnyi b'amafilimu ntabwo leta ibaziza leta irakubwira iti buri muntu wese azahandirwa iki icyaha bakoze cyane icyaha rero niyo mpamvu bakwiriye kuza hariya nabo bagasobanura ko nubwo bafite inkomoko n'abo bantu ariko abo nta kibazo bafite kandi babayeho neza bakanabyerekana abantu bakanabyerekana isi bakanabyerekana bene wabo bakanabyerekana abanyarwanda bene wacu hirya no hino bari kabisa hanyuma none niyo mpamvu I'm sorry niyo mpamvu rero leta ikwiriye kubigiramo uruhare igatangira isomo ryitwa ubukangurambaga ku bastari buri mustari bikaba inshingano ze akabuhuka akanavuga ibyiza kwiyubaka twariyubatse akibuka tukifatanya tukibuka bacu twabuze ariko akanikana ko yaniyubatse kandi yaniyubakiye muri ya leta abandi babona ko ya leta y'umwe avuga ati wenda izahora ariko ntiyahuye n'ababana b'abandi bakoze ibyaha yabahaye ibyiza nibo bastari bafite amamodoka bafite amaki izo mbuga nkoranyambaga baziriho ntacyo bimiriwe kubona ariko se nanone niba barabonye ibyo bakabisha bikajya mu mwijima nibaze banabyerekane no mu gihe nk'icyo bavuga bati twariyubatse dore natwe dufite isano nabo bakoze jenoside dore uko turiho super manager kenshi na kenshi abantu bakoresha ubundi social media influencers iyo tuvuze ibyo ngibyo ni ikintu cyagutse ni ikintu kinini cyane kenshi na kenshi bakunze kuvuga ko abakoresha izo mbuga social media abantu bafite platforms abantu b'abastari bafite amazina nabo bari mu bantu bashobora kuba bakoreshwa n'abaharabika nibyo ni inama yiye utanga iziye inama kuri ku bantu kuri abo bantu bafite izo platforms abo bantu bafite abantu benshi bakurikirana nk'inama watanga mu rwego rwo kwirinda gukoreshwa inama ya mbere ntanga ndabivuga hanga igitabo cy'Imana nicyo kivuga ngo umushahara w'icyaha ni urupfu icyo mbivugiye ndagira ngo byumve je ntago nkurikiza ijambo mbajije cyane ari nge mu gitabo cy'Imana baravuga ngo mushahara wa dhambi ni mauti nka bibiliya y'igiswahili nkunda gusoma ariko ntabwo umuntu wakurikiwe n'abantu benshi warangiza ukaroha abantu benshi n'Imana izakubaza ibintu byinshi ndetse niyo utarava no ku isi ibyo birakugaruka rero babyirinde urakoze cyane mbajije ikibazo cyiza iyo umaze kuba umusocialist iyo umaze kuba umuntu ukurikirwa n'abantu benshi ugomba kumenya ko ugomba kuba transparent ukera ukabukora ibintu biri kiriya ibirimo umwanda n'ibirimo niyo bakuzanira ruswa y'imiliyoni ya miliyari y'idolari bakubwira bati kora ibi gambana sebya harabika kubera gusa amaco yinda kugira ngo uramuke buriya ndibaza ko manibu nta ugambana ngo agambanire ibyiza bihabwa umugisha amaherezo rero bimugwa bimuzana ingaruka mbi cyangwa se arabizira rero bijyanye n'iryo jambo waruvuze uti abafite social media bajya banakoreshwa bakabwira ngo posting iki vuga iki harabika ese byo wabagiriye inama niba bireke kuko ni umugambi mubi kandi iherezo ry'umugambi mubi n'ibyago imyaka 2028 ndashize nkuko nabivuze ni imyaka myinshi kandi nanone umuvuduko w'iterambere yusubiye inyuma usanga ari imyaka mikeya kuko nakubwiye hari ibihugu byinshi twagezeho ngaho nk'u Rwanda tuza tubanyuraho ku iterambere
baraza bakagera mu Rwanda bakavuga ati si Rwanda kurwateye imbere cyane byagenze gute ni politique nziza kandi no gushyira hamwe no kwita ku kintu cy'iterambere no kumenya ngo turashaka turifuza kugira hanana ndakeka ibyo ngibyo byatumye habaho n'uburyo bwiza cyane bujyanye nibi ngibi turi kuvuga ngo social media influencers nugira ngo igihugu cyabizemo uruhare runini cyane kuko urumva iyi internet irahari kuko igihugu kivuga kiti guhanga udushya kandi ikoranabuhanga iterambere ry'ikoranabuhanga ni ibintu byatumye rero dutera imbere mu buryo bwihuse cyane so ndumva twakagombye kuba tuhakura amasomo menshi meza aho kugira ngo twakure ibibi bishobora kuba byagira gutya ugasanga bidushize mu bibazo byinshi cyangwa se bidushize mu bintu bidadufitiye agaciro bidadufitiye bidafite ikintu byadufasha mu gutera imbere ndashimira abantu benshi batandukanye kuri social media imbuga nkoranyambaga bagiye bagaragara muri uno mwaka mu kwibuka ku inshuro ya 2028 ni benshi bagiye bagaragara mwagiye mugaragara muri benshi super manager aho bari hose turabashimira kandi ndakeka n'igihugu kibabona kandi igihugu nacyo kikabashimira si ngombwa wenda bavuge izina kurinda ariko byaragaragaye ko noneho urubyiruko ruri guhaguruka ari kugaragaza uruhare rwarwo mu kurwanya ingengabitekerezo ya genocide no gushyira hamwe mu guteza imbere igihugu ndakeka nawe warabibonye nibyo koko nkuko bivuze ibintu byose nabikubwiye ntibiterwa n'imyigishirize impamvu buriya hari gahunda ngire ngo hari ministeri y'urubyiruko rero urwo n'uruhare rwayo kandi yararukoze kandi komegomba gukomeza kurukora kuko urubyiruko nabikubwiye ngo nirwo mbaraga z'igihugu urubyiruko rero iyo ruzi gahunda y'igihugu birashimisha cyane kandi nange ndabishimira ko rurusheho twandike nk'uko wabivuze twitabire gahunda y'igihugu tunaharanire ne tunaharanira iteka ko dusobanurira ukuri kuko urubyiruko dufitemo barize abana barize dusobanurira ukuri twandika ukuri tugaragaza ukuri kuko Jenoside yarabaye kandi Jenoside yarateguwe nahoze numva ibiganiro no kuri televiziyo y'u Rwanda kugira ngo ni ibiganiro byari byabereye Kicukiro kuri IPR singire ngo nabonye umuntu wavuga gukuntu muri za 60 Kayibanda yavuze ngo arimo arategura imperuka y'ubwoko tutsi nabikurikirana kuri televiziyo nyarwanda ejo nayo niciye kuri televiziyo ndimo gukurikira biriya rero ni ibintu birakugaragariza ko ni igikorwa cyateguye igihe kirekire yategurwa kirigishwa gishyirwa mu bikorwa ariko kubera Imana nabikubwiye muri inkunga ikomeye cyane ingabo za rapia zahagaritse Jenoside yakorewe abatutsi inkunga zakoreshaga cyangwa inkunga zabonye ikomeye ni Imana kuko Imana yaravugaga iti aba bantu reka mbashyigikire kuko baraharanira ibyiza baraharanira guhagarika ubwicanyi baraharanira guca ironda koko baraharanira guca amacakubiri akarengane umuntu akatsinda amashuri batewe n'urugomba kwiga kuko uzajya mu mwanya wawe n'uyu ibyo rero ingabo za rapia zaje zivuga ziti twebwe tugomba kubakira u Rwanda ku kintu cyitwa ubumwe buri wese witwa umunyarwanda akagira uburenganzira nk'ubwa mugenzi we ntago rero Imana yari buri gushyigikira abo bantu manibu niyo mpamvu Imana yashyigikiye imigambi myiza y'ingabo za rapia nazo zirangije koko ibyo zasezeranyije abantu ku rugamba zirabya prying zirabikora zizana ubumwe ari nabwo twubakiye kuri iki gihugu rero urakoze cyane mu buryo utanze icyo gitekerezo cyane ku rubyiruko rushishikare cyangwa se rurusheho narwo kwintervininga kwinvolvinga mu bintu bifitiye inyungu cyane igihugu kubera ko president wacu yaravuze ngo urubyiruko nirwo mbaraga z'igihugu aranavuga ati urubyiruko rwangiritse nta igihugu ejo nta ukiba gifite ndagira ngo rero mbashimire ku bw'umwihariko urubyiruko kuko nabonye nk'uko warubivuze rumaze kumenya gahunda muri iki gihe nk'uko turimo cyo kwibuka urabona ko rurandika ruragerageza guparticipa cyangwa se kujya mu bikorwa byo kwibuka rurifatanya n'igihugu mbese bya bintu by'ubustari cyangwa bya bindi byo kusamaramo gakeya by'imyaka mito urabona ko nubwo bikirimo ariko nibura abenshi bamaze kumenya gahunda iyi gahunda turimo yo kwibuka twiyubaka super manager reka rero tukubwire tuti wakoze cyane kuduha umwanya murakoze cyane namwe xiragi nanjye kandi akomeza kwihanganisha
igihugu cyacu muri rusange abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe abatutsi kugumwe hariko kandi ntibizongera ukundi kuko buriya ibintu byose kugira ngo bibe birategurwa igihugu cyubakiye ku bumwe cyateguye ibyiza kiranategura ibyiza abana b'u Rwanda iteka tuzahora turi bamwe God bless Rwanda Imana ibahe umugisha no kuvuga ngo aho turi ni heza cyane twavuye amateka buri munyarwanda arayazi aho turi uyu munsi urahazi kandi turifuza kugera heza cyane turibuka ku nshuro ya 2028 Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 nuko rero dukomeze twihangane hanyuma kandi nkuko supermanager yavuze urubyiruko birabareba cyane n'izimbuga nkoranyambaga internet byose tubikoreshe neza duteze imbere igihugu kandi kwibuka buriya ni byiza cyane tukibuka nanone twiyubaka bakoze cyane merci beaucoup.